Umusaza umusangira nyina umutaramu ni Mr. Boy. Great Manando. Tariki y'ubuzima tubayemo, hamwe usanga umugabo abyuka mu gitondo yerekeza ku murimo, yahajya ugasanga biranze, usanga ikibazo cyane, akagaruka mu rugo, madamu akamubaza ati: "Mugabo wanjye, utahanye iki?" "Reka reka, byanze ku kazi, byananiranye." Umugore akivumbura cyane, akarakara, kuza impamvu kuko nta kintu utahana kandi wabyutse njya ku murimo kazi. Nk'uko ukibaza impamvu uri gutanga akazi, ugasanga ni ikibazo birabaje cyane. Mugeze kwihanganira ibibazo muba mu rugo tubayemo, biba bibaye cyane. Impamvu dufite turayizi: nta kazi, nta shuri, nta diporome tuba dufite. Aho gushaka ibiraka usanga abayobozi batakoze, usanga birabaje cyane. Bajya gukora igikarani ugasanga biranze. Gerageza wihanganire impamvu n'ibigeragezo ubayemo muri iyi si bizashira. Tabara turengere cyane, kuko nabwo udakora neza ntacyo uzavuga n'Uwiteka. Uwiteka ashobora abakoze neza bagerageza kwihangana byo muri iyi si. Niba bikunaniye kwihangana gusa, niba byanze n'umujyi ntibizashoboka. Gerageza wihangane mu isi, niba byanze Uwiteka azagutabara. N'ubundi nitagenda gutyo, n'ubu byose hasi hejuru uzahomba. Gerageza ukore neza, ubuzima nitange. Musaza, ndakwinginga kugira ngo ufashe neza n'abana bawe batera hasi mu cyaro, ubafashe. Twazamutse mu cyaro, turamuka ikigali cyangwa tuze ku buzima bwiza, ariko wapi, byaranze, aho usanga abakiriya badusara mu mazu yabo kuko nta bwishyu tuba twabonye, kuko ari akazi kaba kabuze. Gerageza kwihangana, gerageza wihangane mu isi, niba Wihangane. Umuzigo mfite nibwo benshi urabavanamo. Umuzigo mfite nicyo cyemeza ko ndimo. Umuzigo mfite nibwo benshi urabavanamo. Umuzigo mfite nicyo cyemeza ko ndimo. Ikibinyemeza ni agasima dore ka buri gitondo. Twese tuba dutegerejwe ku ndege, ariko bikanga. Iyo byanze umukire akaza tukagendera twese, ibyo tuba twaronse, ariko iyo byanze tukagenda tugasubira mu rugo. Ikibazo tuba dufite kiba ari kimwe, kuko ntabwo nakwishe ntabwo unyihisha, tuba tubaye twese. Ihangane, imisoro duhetse izarangira. Wegerageza cyane wihangane impamvu n'ibigeragezo uhura nabyo muri iki gihe tugenda duhura nabyo. Ji bizarangira. Musaza, icyo nagusaba ni kimwe: Imana yawe mu ijuru yabireba, yereke ko uba ugowe cyane muri iyi sura, urababaye, kandi ugomba kwihangana, umutima ukaweza kugira ngo Uwiteka azabashe kugufasha. Naho ubundi bitagenze gutyo uzakomeza uhangayike. Umuzigo mfite nibwo benshi urabavanamo. Umuzigo mfite nicyo cyemeza ko ndimo. Umuzigo mfite nibwo benshi urabavanamo. Umuzigo mfite nicyo cyemeza ko ndimo. Uzaragira ubuzima buragoye cyane. Kuri iryo buzima mbona ari nk'igitabo cyera, nta gitabo kitagira itangiriro n'iherezo. Kina mwanzo kina mwisho, watasema watachoka. Wowe kuri ibyawe ugomba izuba ntirirasa, uzamenye ko uvutse bushya. Ntugatinye itangiriro, nayitinye itacoye, paka ubu ugifite igishoro. Nta kindi mvuga kitari ubuzima. Byukusenge ugira uti: "Mana, weretse uyu munsi wose uweze, mbabarira uwuha umugisha, ujyane kure y'imikasi, umfashe fata ikofu y'umunsi, uzampa iherezo rizima njye n'abavandimwe." Great Manando, yes. Umuzigo mfite nibwo benshi urabavanamo. Umuzigo mfite nicyo cyemeza ko ndimo. Umuzigo mfite nibwo benshi urabavanamo. Umuzigo mfite nicyo cyemeza ko ndimo. Umuzigo mfite nibwo benshi urabavanamo. Umuzigo mfite nicyo cyemeza ko ndimo. Umuzigo mfite nibwo benshi urabavanamo. Umuzigo mfite nicyo cyemeza ko ndimo. Yeah. Uyu ni umusaraba w'ubuzima. Thank you, Manando. Murakoze, Kasuku staff.